Ndabasuhuje mwese aho muherereye ku mpande enye z'isi, nshuti bakunzi ba Izi Gukora TV, amahoro y'Imana nabane namwe. Ni mwene so Irivuzimana Isaie, ndi umugabo ndubatse mfite madamu n'umwana, Imana ibahereza umugisha mu izina rya Yesu. Hanyuma rero bakunzi banjye, ntabatindiye, ndifuza ko uyu munsi nganira n'abakunzi b'umwami Imana. Ndifuza kuganira n'abakunzi b'Imana, tuganire ku ijambo rivuga ngo kuguma mu muhamagaro, cyangwa se kuguma uko wari uri ugihamagarwa. Abakorinto ba mbere 7:20 harimo ijambo rivuze ngo umuntu wese agume uko yari ari agihamagarwa, Imana ishimwe. Hanyuma mu magambo make ntatinze, nta muntu n'umwe iyo turebye ku kintu cyitwa umuhamagaro, nta muntu n'umwe ubaho udafite umuhamagaro. Hari umuntu wahita uvuga ngo Isaie ibyo bintu uvuze ni bwoko ki? Nta muntu n'umwe udafite umuhamagaro, haba mu birabura cyangwa mu bazungu, mu bakomeye cyangwa aboroheje, mu bize cyangwa batarize, mu bafite ababyeyi bombi n'abafite umwe n'abadafite n'umwe, n'ababazi n'abatabazi, nta muntu n'umwe udafite umuhamagaro. Ngiye kubisobanura rero mu buhe buryo. Hanyuma ubundi abahamagara ni babiri, n'imihamagaro yemewe ni ibiri. Umuhamagaro cyangwa se uhamagara wa mbere ni Satani. Umuhamagaro wa mbere twanavukiyemo, bavuga ati mu muhamagaro ni bwoko ki? Iyo utari mu muhamagaro w'Imana uba uri mu muhamagaro wa Satani. Imihamagaro ni ibiri rero, hari umuhamagaro rusange n'umuhamagaro w'umuntu ku giti cye. Kandi nk'uko mvuze ngo hari abami babiri bahamagara, hari umwami Yesu ahamagara, agahamagarira abantu kugira ngo bamukorere, kandi na Satani nawe ahamagara abantu kugira ngo nawe bagire gute bamukorere. Ni abami babiri bahanganye. Iyo rero utarimo urakorera umwami umwe, uba urimo urakorera uwundi. So ndashaka bantu mwahamagawe n'Imana, bakunzi b'umwami Imana, bantu mukunda Imana, ndabasabira kongera kwiyungamwo agatege, kwimijamwo agafu. Mwongere musabe Imana ibongereremo imbaraga kugira ngo mukomerere mu muhamagaro. Ugihamagarwa wari umeze ute? Ukwiriye kubanza kumenya ngo narinde, kera nari iki, kera hanjye hameze gute, ese ubu hanjye hameze gute? Iyo nkompaye kera hanjye cyangwa se iyo ngereranije kera hanjye naho ubu hanjye, itandukaniro riri hehe? Ndavugana n'abakunzi b'Imana. Hanyuma umuntu wese umuhamagaro afite ugaragaza umwami akorera. Yohana yaranditse aravuga ngo, yandikira uwitwa Gayo, aravuga ngo ukundwa ntukigane ikibi, ngo ahubwo wigane icyiza, kuko ukora ibyiza niwe w'Imana, naho ukora ibibi ntiyari yabona Imana. Imana itugirire neza. Hanyuma rero abakunzi b'Imana, abafite umuhamagaro w'Imana, ikintu kibaranga, barangwa no gukora ibyiza. Naho abafite umuhamagaro wa Satani barangwa no gukora ibibi. Bibiliya iravuga ngo imirimo ya kamere iragaragara ni iyi: gusambana, kwiba, kwica, kuroga, gasuzuguro, intonganya, iby'isoni nke, amoko, ishyari, inzigo, inzika, gutukana n'ibindi. Bibiliya iravuga ngo abakora ibisa bityo bose ntabwo bazaragwa ubwami bw'Imana. Kandi ni ukuri, yewe reka mbabwire, nkunda umupagani wemera iby'ubupagani bwe, akamenya ngo njyewe uriya. Niyo mpamvu dukwiriye kwerura. Niba uri umukristo uba umukristo, hanyuma niba uri umupagani bawe, kugira ngo umuntu amenye uko agufata. Niba uri umukristo ukwiye gufatwa nk'umukristo, abantu bakwiriye kuvugana nawe nk'umukristo, abantu bakwiriye kubana nawe nk'umukristo. Hanyuma
niba utari umukristo, utari uwizera, utari umukunzi w'Imana, kuko hari abantu bajya bavuga ngo nanjye nkunda Imana, nanjye nkunda Imana, ariko iyo ukunda Imana hari ibimenyetso byabyo, n'iyo nabwo utayikunda nabyo hari ibimenyetso byabyo. Umuririmbyi waherutse kuririmba aravuga ngo abantu banga Imana, ikimenyetso cyabo ngo ni uko batayisenga. Hanyuma ngo abo bose rero batayisenga, bayanga ntibayisenge, ngo bose bazapfa, bose ntibagire gute, ntibibukwe, bazapfa ntibibukwe. Ndahugurira abantu mwese kuba abakunzi b'Imana, kwitaba umuhamagaro. Njye nkunda umupagani, rero nari mvuze ngo nkunda umupagani ugaragaza iby'ubupagani bwe. Niba koko Satani, umva hari umuhamagaro rusange, umuhamagaro wo ku Mana, imihamagaro ibiri y'Imana. Uwa mbere ni umuhamagaro witwa umuhamagaro rusange, twese duhamagarirwa wo kwihana ibyaha, ibyo bibi byose twakoze duhamagarirwa muri rusange kugira gute, kwihana, tukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, tugakurwaho ibyaha byacu twagize gute, twakoze. Nta yindi nzira iriho, nta n'iyindi izaza ikuraho abantu ibyaha by'abari mu isi usibye muri Kristo honyine. Hanyuma rero hakaba n'undi muhamagaro wa kabiri witwa umuhamagaro wo gukorera Imana. Uyu muhamagaro si rusange, oya, kuko iyo usomye mu Befeso 4:11, Bibiliya igaragaza neza uburyo umwuka agenda atanga impano mu buryo butandukanye. Bibiliya iravuga ngo bamwe bahabwa n'uwo mwuka kuba abungeri, abandi bahabwa n'uwo mwuka kuba intumwa, abandi bahabwa n'uwo mwuka kuba abahanuzi, abandi bahabwa n'uwo mwuka kubwiriza ubutumwa, abandi bahabwa n'uwo mwuka guhugura, abandi bahabwa n'uwo mwuka, bahabwa n'uwo mwuka. Bibiliya iravuga ngo nk'uko umubiri, nk'uko ingingo ari nyinshi ariko zikaba zihuriye ku mubiri umwe, natwe niko tumeze muri Kristo Yesu. Twese twubatse umubiri wa Kristo, twese twubatse ubumana bwa Kristo. Ijisho ntabwo riba izuru, n'izuru ntiriba ijisho, ugutwi ntabwo kwaba ukuboko, n'ukuboko ntikwaba ukuguru. Yes, ukwiriye rero kumenya umuhamagaro wawe muri Kristo, kuko uyu muhamagaro si rusange, ni uw'umuntu. Kuko abantu bose ntibazaba abahanuzi, abantu bose ntibazaba abashumba, abantu bose ntibazabwiriza ubutumwa, abantu bose ntibazerekwa, abantu bose ntibazagira impano zo guhugura, abantu bose ahubwo hari uwahawe yo guhugura, hari undi yahawe yo kwirukana abadayimoni, hari undi yahawe yo gukora ibitangaza, hari undi yahawe kugira ngo twubake umubiri wa Kristo. Imana itugirire neza. Niyo mpamvu uhanura ntabwo akwiriye gusuzugura urota ntakwiriye gusuzugura uwerekwa ntakwiriye gusuzugura uririmba ntakwiriye gusuzugura ubwiriza ntakwiriye. Twese twubaka ubwami bw'Imana. Bakunzi b'Imana, ndavugana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Umuntu wese agume uko yari arakigira gute, agihamagarwa. Ese nshuti, uracyari mu muhamagaro? Ese umuhamagaro wahawe n'Umwami uracyawuhagazemo neza? Reka dukomeze karagaciyo. Iyo rero uhamagawe n'Imana, ubwo ugira aho ubarizwa. Cyakora umuntu ashobora kugira impano zitari imwe agabiwe n'Imana mu buryo bwo gukorera Imana, ndabyemera. Ariko nugira umugisha wo kubona Imana yakugiriye icyizere, ikaguha nk'impano 3 zose zigukoreramo, cyangwa 4 cyangwa 5, you never know, ntabwo ukwiriye gusuzugura wa wundi ukoresha imwe, ahubwo twese twuzuzanye twubaka ubwami bw'Imana. Imana itugirire neza. Umuntu wese aguma uko yari arakigira gute, agihamagarwa. Umuhamagaro wahamagawe n'Imana wo kwihana uwugumemwo, umuhamagaro wahamagawe n'Imana wo gukorera Imana uwugire gute, uwugumemo. Kandi mbabwire, nta muntu n'umwe ubura impano y'Imana, yaba imwe ariko ikaba ihari. Muntu uri mu itorero, muntu uri mu nzu y'Imana, nagira ngo nkubwire ngo saba Imana uhishurirwe impano yawe, aba ariyo uhagararamo.
kandi nubona ufite imwe ntukayisuzugure, kuko imwe yonyine irahagije kugira ngo ikize igihugu, imwe yonyine irahagije kugira ngo ikize isi. Impano y'Imana ntiba ntoya, kora uko wahawe n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe umuntu ahabwa impano yo guhugura. Mu mpano yo guhugura, iyo umuntu afite impano yo guhugura akenshi ahura n'ibisongo byinshi bitandukanye, ariko kuko ari umuhamagaro wahamagawe n'Imana, emera ibyo bisongo ubibemo, ariko uhugure kandi uhugurane umwete, uyobora ayoborane umwete, kandi byose bikorwe mu bwere bw'Imana kugira ngo twubake ubwami bw'Imana. Ikintu cyose nugikora ugikora ushaka kugaragaza Kristo, ntugikore ushaka kwigaragaza wowe, ahubwo igikorwa cyose kigaragaza ubwami bw'Imana muri wowe, kigaragaza Imana muri wowe. Ndavugana n'abakunzi b'Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Nibutsa abantu batarakora subscribe gukora subscribe, kandi gutanga share na comment nabyo ni umugisha kuri jye, kuko tuba dufatikanyije ivugabutumwa. Wifuza kumpamagara no kuntera inkunga, mpamagara kuri 078 17 10 11 6, 078 17 10 11 6. Imana ibaha umugisha. Dukomeze rero. Satani nawe hari iyo mihamagaro ni ibiri. Hari umuhamagaro rusange ahamagarira abantu gukora ibyaha: kwiba, kubeshya, kwica, kuroga, kuraguza, guterekera, kubandwa n'ibindi, kwicisha, kugira ishyari, kugira intonganya, guhuguza, kuriganya, kugira gute. Ibyo byose bawita umuhamagaro rusange uri mu isi yose, ku bazungu n'abirabura, barebare n'abagufi, abize n'abatarize, abatunzi n'abakene. Uwo muhamagaro Satani awuhamagarira abantu wo gukora iki? Ibyaha. Kabiri, hakaba n'umuhamagaro personnellement, umuhamagaro w'umuntu ku giti cye. Satani aho umuntu akavuga ati wowe nguhamagariye kuba umugome, wowe nguhamagariye kuroga, wowe nguhamagariye gusambana, wowe nguhamagariye kubeshya, hari umuntu ugira ibinyoma no mu maraso ukabona birimo. Uriya ni umuhamagaro we yahawe na se Satani. Se Satani arawuhedinze. Iyo rero wahamagawe n'Imana, wirinda gukora ibintu bisa n'ibyo abahamagawe na Satani, kuko abantu twahamagawe n'Imana. Bibiliya iravuga ngo twahamagariwe kuba bera mu mivugire, mu mikorere, mu mitekerereze, mu migambi, mu myambarire, ahantu hose tugaragaze guhamagarwa n'iki? N'Imana. Dufite hanyuma abafite umuhamagaro wa Satani w'ubusambanyi, wo kuba indaya zo ku muhanda, wazaga bazita ngo ni indangamirwa, ariko ni indaya. Niko umutima uba uvuze. Hanyuma nabo kubw'umuhamagaro bafite uko bambara, bafite uko bisiga, bafite uko bahagarara, bafite uko bavuga, bafite uko bakora, kuko bari mu muhamagaro wabo. Mpugurira abera kutagira isano, kutagira aho uhuriza ishusho y'uwahamagawe cyangwa se y'uri mu muhamagaro wa gishitani n'uri mu muhamagaro w'Imana. Niba uri mu muhamagaro w'Imana bigaragaza, niba uri mu muhamagaro wa Satani nawe umva, kuko utarahura n'umuhamagaro w'Imana, vraiment bikore utitangiriye. Ariko bantu twahamagawe n'Imana, twe kwihishahisha ngo ugaragaze uruhu ruzima ku manywa, nijoro ugaragaze urundi ruhu rupfuye. Ku manywa ugaragaza ubukristo, nijoro ugaragaza ubupagani. Ahagaragara ugaragaza ubukristo, ahiherereye ugaragaza ubupagani. Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira iki? Ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Imana itugirire neza. Hanyuma hari umuntu yabaza ngo ese umuhamagaro ni iki? Ese guhamagarwa ni iki? Umuhamagaro, umuntu ahamagarwa, guhamagarwa c'est quoi? Quelle est la définition d'umuhamagaro? Ni ubuhe busobanuro bwo guhamagara? Ni ubuhe busobanuro bw'umuhamagaro? Umuhamagaro nawugereranije n'amagambo nk'atatu. Ijambo rya mbere
umuhamagaro nu- nu- ni ni ugutoranywa, guhitwamwo. Mwihangane icyo kinyarwanda ariko udashatse kuzanamo ibindi birumvikana. Guhitwamwo cyangwa se gutoranywa, bamuhisemo. Hanyuma icyo bita umuhamagaro ni ugutoranywa mu bandi, ukavuga ngo wowe utoranyirijwe guhagararira iri tsinda, wowe utoranyirijwe kuba wenda dusipoze wenda nk'itsinda, mu itsinda abantu baba barimo cyangwa gurupe, habamo abatoranyirizwa kuyobora abandi. Kavuga ngo wowe uhamagariwe cyangwa se utoranyirijwe kuzajya ureba disipurine y'abanyeshuri. Njye nabaye delege ku ishuri cyangwa se chef de classe, ntoranywa mu bandi, ntoranyirizwa kuba uhagarariye abandi cyangwa se shefu w'ishuri nigamo n'abo twigana, nkamenya baba bafite icyifuzo bashaka kugeza ku barimu cyangwa se muri biro. Muri icyo gihe ntabwo hagenda itimu, ahubwo uwatoranyirijwe kubagendera cyangwa se kubahagararira niwe utwara ibyifuzo by'abandi. Ubwo rero naratoranyijwe. Hakaba n'undi watoranyirizwa kwandika aba indiscipline mu ishuri. Uyu akavuga ati wowe uzajya wandika abasakuza mu ishuri, agatora. Rero guhamagarwa ni ugukurwa mu bandi cyangwa se ni ugukurwa mu bintu runaka ugashyirwa mu bindi. Icyitonderwa, iyo uhamagawe uba ufite icyo uhamagariwe gukora. Ndavugana n'abakunzi b'Imana, mugume uko mwari muri mukigira gute mu gihamagaro. Aburahamu yarahamagawe. Aburahamu we, va mu gihugu cy'iwanyu, usige inzu ya so, ugende ujye mu gihugu nzakwereka. Aburahamu yumva ijwi rimuhamagara, arangije arahaguruka yerekera mu cyerekezo Imana ishaka ko abamo. Icya kabiri, uwitwa Lewi ariwe Matayo yari umusoresha w'amahoro. Yesu amukura muri ibyo bintu, amukura no mu bandi basoresha bakoresha bikora. Aha arahamagarwa, ahamagarirwa kuva mu byo yari arimo kugira ngo ashyirwe mu bindi. Petero yakuwe ku nyanja, atoranyirizwa, ahamagarirwa, ahitirwamo kugira gute? Yesu yaramubwiye ngo nkurikira nzakugire umurobyi w'abantu. Bibiliya iravuga ngo Petero asiga inshundura na se akurikira umwami Yesu. Yesu ahimbazwe. Rero umuntu wese agume uko yari ari agihamagarwa. Iyo urebye Elisa yari umuhinzi uhingisha inka ibimasa. Eliya Bibiliya ivuga ngo yamunagiye umwitero, aravuga ati uratoranyijwe, urahamagawe, uhamagariwe kunkurikira, uhamagariwe gukorana nanjye, uhamagariwe kuzansimbura. Arangije ava mu byo yari arimo akurikira umugaragu w'Imana Elisa yakoreye Imana. Wa muhamagaro wahamagawe uracyawuhagazemo? Ndavugana n'abakunzi b'umwami, ndavugana n'abakunzi b'umusaraba, ndavugana n'abakunzi ba Yesu, ndavugana n'abakunzi b'umuhamagaro.
inshuti yanjye, uracyari muri wa muhamagaro, uracyari mu muhamagaro. Umuntu wese, mushumba, mudiyakoni, muhanuzi, munyamasengesho, guma uko wari uri cya gihe ugihamagarwa. Buriya wa muhamagaro wo kureka ibyaha, wa muhamagaro wahamagariwe wo kuva mu byaha, uriya muhamagaro ntabwo wasubitswe, uriya muhamagaro ntabwo wabaye expired, ntabwo warangije manda. Uriya muhamagaro wo kwirinda ibyaha no kubyihana no kubireka uracyari ku buzima bwawe. Hari abantu bagera mu mirimo runaka ugahita ugira ngo babohowe, cyangwa se ukagira ngo babohorewe gukora ibyo baziraga kera, ibyari bibujijwe kuri bo kera. Hari umuntu agera hejuru ati ubu mfite ubuyobozi, ubu ngubu ndavuga rikijyana, nemerewe gukora ibi n'ibi. Oya, wa muhamagaro wo kureka ubusambanyi uracyakuriho, wa muhamagaro wo kureka kunywa inzoga uracyakuriho, wa muhamagaro wo kureka gutukana uracyakuriho, wa muhamagaro wo kureka gushwanisha abantu, guteranya abantu, kuba interenganya, wa muhamagaro wo kutabeshya uracyakuriho. Ntabwo ushobora gusibangana, kuko uriya muhamagaro niwo ubanziriza indi. Mose ajya gukorera Imana, ahamagarirwa gukorera Imana, yabanje kuhagirwa. Imana iramubwira ngo kwetura inkweto mu birenge byawe kuko uhagazeho ari ahera. Aleluya, aleluya. Aya magambo y'Imana, umuntu wese agomba uko yarari kugira gute agihamagara. Mbere yo kujya mu murimo w'Imana ubanza kwihana, ubanza kwezwa. Imana ntiyaduhamagariye kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa. Bibiliya iravuga ngo nicyo gituma ubyanga aba atari umuntu yanze, ngo ahubwo aba yanze Imana kandi ari yiduha umwuka wayo wera. Apewe sifa Yesu. Haleluya. Umuhamagaro wa kabiri rero ni umuhamagaro wo gukora imirimo y'Imana. Umuhanuzi uracyahanura, yewe muririmbyi wahamagariwe kuririmbira Imana warabiparitse. Ariko umurima w'Imana ureze kandi ni igihe cyo kuwusarura. Mwabasaruzi mwe nimuze duteranye ibyo bisarurwa tubishikirize Umwami. Ubwiriza abwirize cyane ashizeho umwete, uhanura ahanurana umwete, uhugura ahugurana umwete, ugira ubuntu nawe abugira n'iki? Umwete. Umuntu wese aguma uko yararakigira gute agihamagara. Ndavugana n'abakunzi b'Umwami Imana. Pawulo nawe yarahamagawe, ijwi riramuhamagaramo ngo Sawuli, ndaguhamagaye uyu munsi, ntuzongera gukora ibyaha. Ndaguhamagaye uyu munsi, ntuzongera kurenganya itorero. Ndaguhamagaye uyu munsi, ntuzongera kuba umugome. Ndaguhamagaye uyu munsi, ntuzongera kubeshya. Ndaguhamagaye uyu munsi, ntuzongera gusambana. Ndaguhamagaye uyu munsi, ntuzongera, ahubwo uzankorera, uzamamaza ubutumwa, uzabigeraho. Imana iramweza, iramwuhagira, iramutunganya, ajya mu murimo w'Imana. Ba Stefano bose bahamagawe n'Imana, ba Timoteyo bahamagawe n'Imana, barangije bakorera Imana mu gihe cyabo. Imana igushoboze kuguma mu muhamagaro mu izina rya Yesu. Uracyari mu muhamagaro. Muririmbyi uracyaririmbira Imana nk'uko wabihamagariwe. Ese ubundi waje wumva umuhamagaro ari wo koko? Wumvaga umuhamagaro uhamagawe n'Imana ari wo kuririmba? Mubwiriza butumwa yewe ubwiriza. Urumva domene yawe, urumva impano yawe, urumva umuhamagaro ari wo kubwiriza koko? Niba ari wo, bikorana umwete. Uwo muriro watangiranye we kuwuzimya. Bakunzi banjye, mwe kuzimya umuriro. Umwami wacu ari bugufi kandi agiye kwegeranya abamukoreye. Guma mu muhamagaro. Iyo wahamagawe n'Imana wemera n'ibihosho byawo. Yeremiya yari yarahamagariwe kuba umuhanuzi uhanurira amahanga, hanyuma ngo agenda ahuriramo n'utubazo dutandukanye. Kuba urimo urahuriramo n'utubazo dutandukanye ntabwo ari we bibanjirijeho, si nawe biherukiyeho.
Unasikia? Imana itugirire neza. N'aya magambo y'Imana. Umuntu wese aguma uko yari arakigira gute agihamagarwa. Uracyari mu muhamagaro. Mubwiriza butumwa uracyabwiriza. Cyangwa wumvise amajwi arakubwira ati ibi bintu nta gaciro bifite, ubivamo. Nsigaye numva abantu nabo bazinuzwe idini. Nimuzinukwe idini ariko mukunde Yesu. Yesu yabahaye konje. Mana yanjye, Imana ibafashe, Imana ibagirire neza. Hanyuma rero reka mvuge ku bintu bitatu nsoza. Ibintu bitatu biranga umunyamuhamagaro. Icya mbere, arangwa no kubaha uwamuhamagaye. Bantu b'Imana, mwubahe Imana. Bakozi b'Imana bagenzi banjye, twubahe Imana. Bibiliya iravuga ngo dukorere Uwiteka dutinya, duhinda umushyitsi, kuko Imana ari umuriro ukongora. Dukwiriye kubaha Imana, kandi umuntu wese yubahwa bitewe n'igitinyiro afite cyangwa se izina afite, n'uwo ari we cyangwa se icyo ari cyo, bimutera icyubahiro. Imana rero yaremye ijuru n'isi, niyo kubahwa. Niba twubaha abantu bariho none ejo bakavaho, icyubahiro cyabo kijya gishira. Icyubahiro cy'abakomeye kijya kirangira, ariko icyubahiro cy'uwaduhamagaye ntabwo ni eternel, ni icyubahiro kidashira, gihoraho iteka ryose. Imana tugirire neza. Mukorere Uwiteka mutinya, muze imbere y'Imana muhinda imishyitsi. Dukorere Imana. Iyo wubaha umuntu ntumwubahuka. Iyo wubaha umuntu umuha agaciro. Mureke duhe Imana yacu agaciro. Imana yacu ni igiciro gikomeye. Imana itugirire neza. Turacyubaha Imana. Imigani 8:13 harimo ijambo rivuga ngo kubaha Uwiteka ni ukwanga ibibi, ubwibone n'agasuzuguro n'ibindi bibi byose. Ikintu kigaragaza ko umuntu yubaha Imana ni uko yirinda gukora ibihabanye n'ibyo Imana ishaka. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagare mu nzira z'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Imana akaba ariyo yibwira ku manywa na nijoro. Ikintu kiranga umunyamuhamagaro, arangwa no kubaha iki? Imana. Imana y'icyubahiro, Imana y'imbaraga, Imana y'ubutwari, Imana y'ubushobozi. Umunyamuhamagaro arangwa no kubaha iki? Imana. Icya kabiri, umunyamuhamagaro arangwa no kumvira Imana, cyangwa se kumvira shebuja, kumvira uwamuhamagaye. Kuko n'abahamagawe na Satani nabo baramwubaha, baramwumvira. Imigenzo yose ya gipagani, ibyo umwanzi abategetse gukora nibyo bakora, baramwubaha, baramwumvira. Ibyo ategetse gukora nibyo bikorwa. Bantu mwahamagawe n'Imana, icyo Imana igutegeka ugire gute? Ugikore. Hari abantu bajya bavuga ngo ya Mana, ugasanga ari kuburana n'Imana. My dear, umuntu wahamagawe n'Imana arangwa no kumvira iki? Imana. Niba igutumye ku manywa, genda. Niba igutumye nijoro, genda. Niba ikubwiye ngo vuga gutya, wiyiburanya. Ntabwo umubumbyi icyo yabumbye kiza kumubwira ngo ibi ukoze ni ibiki, ibivuze ni ibiki, bise ushatse ko nkora ni ibiki. No. Mureke twumvire Imana mu izina ryande rya Yesu. Ikindi kintu cya gatatu kiranga umunyamuhamagaro, arangwa no kwicisha bugufi imbere ya shebuja, imbere y'uwamuhamagaye, imbere y'Uwiteka. Niba hari aho umuhamagaro utakoreshejwe neza, hakabamo guca bugufi. Ariko nagira mbabwire ngo hari ikintu Satani asigaye yaragiye akorera abantu b'Imana, ugasanga kwihana byabaye nk'ibintu formire. Oya, bye kuba formire, kuko Imana ntinegurizwa izuru. Icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Nubibira mu mubiri wawe, nubibira umubiri muri uwo mubiri wawe, uzasaruramo kubora. Ariko nubibira uwo mwuka wawe mu mwuka w'Imana, uzasaruramo ubugingo buhoraho. Mwumvire Imana, mucire bugufi Uwiteka. Imana nyiramahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu birarindwe kugeza igihe umwami wacu azazira, mutazasangwaho umugayo cyangwa ikizinga cyangwa impinga. Abandi baretse
bavuye mu muhamagaro bavuga ngo Yesu atinze kugira gute kuza. Muntu wavuye mu muhamagaro, garuka mu muhamagaro, haracyariho gutabara. Reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu ndasenza Imana kugira ngo iri jambo ry'Imana rigire imbaraga mu mahanga yose, kandi muri iki gihugu turimo cy'u Rwanda, i Burundi, muri Afurika yose, mu bihugu by'ibiyaga bigari, ndasenze ngo iri jambo ry'Imana riherekerejwe imbaraga zikomeye, abantu bagume mu muhamagaro, cyubahiro kibi cyawe, kandi umuntu wese asobanukirwe umuhamagaro we awuhagararemwo, kandi awugwaniremo intambara neza, abishigikiwemo n'Umwuka Wera, uzoba ukoze mu izina rya Yesu. Amen. Imana imuhe umugisha mu izina rya Yesu. Wifuza kuntera inkunga, ibitekerezo n'inama, 078 17 10 11 6, 078 17 10 11 6, isumba byose ibabera amaboko. Shalom.